kuzigisebo urumva bari matora kuri kafu ubonye ikinyamakuru kiri mu gutora ariko ibaze kuzahora tubona APR ari yitwa ngo nokrasi mukanya mugiye ajye tujye gutangira isezo kubera ko batindije championnat yacu ibugande ibugande mugande turabigarukaho yanganyije match abafana bose batangiye kuvuza induru bati ejo bundi baradutsindishije none Shagufate nyanzuro mu mujinya Adirini ya mizi zati Shagufate nyanzuro mu mujinya Adirini ya zavirija Iche mezo chidafati wa hongaho Mu mujinya Nekarekulari mu mujinya Hari igishora guhobo kiyo yikoresha None se ubundi kintu utegereje ni igicyo udakoresheje Iyo nama Uwitwa Rudasingwa Rongera biriye bitandatu Macha za Mareke Yagarutse kigari n'abakinyi EPR mu kubiturupa pura jamareta icacire. Umva umva impamvu. None se ibintu byabaye ni ibintu tuzi byabaye. Erega uzi impamvu zatu bikubwira pete. Nta kintu APR itabonye ikombe bya championi rabibona yabitozwa na Denis yabitozwa n'uwuhe yabibona. Ariko na nubi intego ikigamije itarageraho nuko itaragera mu matsinda kandi ho ribivuga mureke nangira ngo babwire impamvu n'ibindi byabaye rega byaje bibaho kuri API yarageze iyo matsinda yananiranye iyo rera iyo matsinda yananiranye kandi ho ruya yari ubwo iki giye usangiza na gutetesha kamabwire nyine impamvu bizere mugende gurisha iyo rera iyo matsinda yananiranye kandi ho ruya twakubwire futira yarayitoje twari igikombe cy'icyose mu Rwanda impamvu bitari bugende gurisha ariko championa kuri cyo yaje degadiga atangira kubitwa n'amakipe atangira bango bakinyinga afite sibafite experience baramwirukana umva ngo ubwire urumva uwitwa Jean Paul Akono Yaraje cyane ikipe muri Sekafa atsindwa na Moro na n'ikipe yitwa Morogoro muri Tanzania. Urumva? Iti mwirukana. Oya nabo yitwaga Morogoro yitwaga Moro United. Moro ya. Ntabwo yitwaga Morogoro. Umva ngubwire impamvu Denis. Morogoro ni na gace. Umva ngubwire. Gace niko yitwaga. Nico gace yitwaga. Yitwaga Morogoro. Umva ngubwire impamvu Denis. Niba uyu munsi APR ibizi ko n'uyu munsi ibintu bya diri bitararangira akiri mu bujurire. Ibyo ntago bitekereza. Ikipe bafana bitekereza gutyo. Buretse. Ukabibizi ko akiri mu bujurire akirimo kukugezayo kubera uburyo mwatandukanye uburyo bamwirukanye ibaze none uhize ukubita ibindi bikaba bibiri ukubita abantu babiri bakorega bakoze kontra batabizi ko ibyo bahuye na Adiri n'ingi niwashizemo koroze zibarengera ubwiwe ni iki Waya urumva makosa barunye gogwa mu yadiri. Ugiwe niki? Uze sepete. Ugiwe niki? Ukoze utyo. Iyo konta rero ifite kugera mu zutu biro tv bimeze gute na gute. Ntabwo nazagwirukana. Ukoze utyo udafashe risk. Ntacyo wageraho. Ubusaje hanyuma iyo yifashe bangaye amafaranga Dimateo ni bamwirukanye yirukanye bangaye bakurikirana ibishyu APR irakenye se irakenye se Nuzena izana umutozi cy'amafaranga ukimanza zigyari ni bidakenye yarajuriye yari abatsinda se nakazi ke nundi aragenda nundi aragenda uramwishura nundi mubarira ye kuko ibikombe byo APR zabitwara bya championa n'imyaka ijana n'ijana n'ijana azakomeza akwishyira ikipe na Peter zabitwara bamuguhaye umutoza mufitanye ikihe kibazo nabyo ikibazo ikipe arimo arayicayire ireba urimo uramugumya aho ngaho ngewe ikibazo si nkifitanye n'umutoza arakubwira ngo nta pressure agengira ahubwo ikibazo ndakibona ku buyobozi budafata icyemezo cyirukanka nyuma yo gutsindwa ibitego bitandatu erega ni ikisebo gikomeye bitandatu Erega nubwo ubuyobozi bwaranabaye impinduka. Watsingara mukeba bitatu. Keretse ahubwo niba badafite ubushobozi bwo kwirukana. Niba kwa kuni nyine urumva nka umuyobozi uriho yayoboye Marine kandi Marine yarabitsindwaga. Oya nta n'umushinje. Keretse niba avuga ati wenda. Oya udusubije inyuma hawe. Oya akavuga ati narabaye itandatu narabitsindwaga muri Marine ariko tujye tuvuga ibintu uko. Ibintu bivemo. Narabitsindwaga muri Marine. Ntabwo ari ikintu gikomeye. Yagiye ku rundi rwego. Nyine nanjye nicyo ngwiye. Akavuga ati bitandatu ni football nyine kwa byambye ba nyamupira akunda kuvuga ngo football ni football ngo wabitsindwa ngo n'indi ngo namani yarabitsindwa ndemera icyo Denis yavuze niba umuyobozi uyu munsi uriho wa APR Football Club ari bufata icyemezo ariko agize abandi abanza kuganira oya iyo ni body yabo niko imeze niko ariko body yabo niko imeze ko nago nawe wishyiraho kuki mushaka se ko bahutira hari abakunoma kuki se mwebwe mushaka ko bahutira nyine nabutegereze wenda ndagwe gatutegereze natwe ariko natubwire ngo uyu mutoza ngatatugeza wenda kubyiza yakweretse ikimenyetso cye Sibyo yakikoretsa kuri gice arya bitatu kuri Rayon Sports. Ubwo niyo board tuba turi kuyibwira n'uko twaje kubwira. Ariko rero burya none reka mabwire cyo. None se bamuzanye abari na ikipa yica. Twicaye ahanga. Ahubwo ugikuza igisebo urumva bari matora kuri kafu ubonye ikinyamakuru kiri mu gutora. Ariko ibaze kuzahora tubona APR ari yitwa ngo nokrasi. Mukanya mugiye ajye tujye gutangira isezo. Kubera ko batindije championnat yacu.
Ubugande Ubugande mugande turabigaruka rero wabonye kesiye Ndakamba urugero rutoya Yanganyije match abafana bose batangiye kuvuza induru bati ejo bundi baradutsindishije none match yihuti ya kabiri nkaho twabanye mu bibazo byo gutsindwa bisunganye ibintu ingaruka tuzivugira APR zahora Yanganyije na Marine turabangwa match zahindutse none iriye bitandatu yitwa ku rugero rwa CAF nocracy bitewe n'iki nuko itagira itari ya none se nuko itirukanye izo nshuro zose yari nyine none se n'uyu nguri nyine nageze none byarakemutse bicemure bicemure nuko agiye oya byarakemutse wenda adiri baramwangane adiri bamwangane mwaka wa mbere tsinwa na Gomaya bamwangane mwaka wa kabiri atsinwa na Etoile du Sahel sibyo igihe birukanye ngo byagenze bite ajya muri kafu ngombere ajya muri Berkane abaramwihanganira ubwanyuma yabakoreje strategy no kutabumva no kubasuzugura akora ibyo badashaka none se sibyo nyine ibyo igihe birukanye ngo byagenze urumva urumva APR yakora iki ndumva yakora iki nyuma yo gutsindwa ibitego imugoragoze irimo yarera umwana reka nkwereke ikintu kimwe uretse nyuma yo gutsindwa ibitego reka manze nkubwire nyuma yo gutsindwa ibitego bitandatu APR ikabimenyere ibyo bikombe bya champion n'ubundi hori bitwara hakurwa iki kugira ngo ayo matsinda reka nkwereke ikintu kimwe yego kwirukana bishobora kuba maze yamwirukana ukwezi aperi mureke buretse yego kwirukana bishobora kuba imwe mu nzira iganisha ku gisubizo ariko ntabwo ariko kwirukana buri gihe kibe igisubizo cyane igisubizo nyine kubereke reka nk'urugero rumwe Leonidas na mutangazaje uyu munsi ni turi kubona Arsenal muri Champions League nyuma y'imyaka 7 umva kandi buretse buretse gatoya nibuvuye muri Arsenal buretse gatoya nibuvuye muri buretse gatoya buretse gatoya kandi hage tubigeraho na mugore reka nkwereke inama zawe zihure ni buretse Arsenal si imyaka 7 bitwaye nibuvuye kugeranya ibyo niba rwamenyere mu byani mugoroba buretse nibuvuye kugeranya ibya Arsenal ni bya none se buretse umupira cyacu tujye tugeranya ibyacu hano umupira se so nago sagi ibyo gukora bamwe bakino umugabane gakino umugabane Amafaranga binjiza marketing bakora ntago byinjiza yacu nakunguka ntabwo igisubizo buri gihe muri football ari ukwirukana reka nkwereke no gutegereza ugategura ibintu byawe n'abyo biganisha ku gisubizo cyiza inama zanje umenyereye ibyo mu Rwanda utaje muri ibyo bya Arsenal utagerageje Arsenal ibyo mu Rwanda ngewe inama yanjye iyo bya Arsenal atari umupira iya mbere umutoza wari wanganyeje na Marine cyangwa itsindwa azaguma muri reyo oya ahubwo kubera ko ibyo mu Rwanda biba byihariye byihariye biranatandukanye ntabwo bya Arsenal atari umupira nuko ibyo mu Rwanda birihariye icya mbere APR yagakwiye gukora reaction icya mbere kirukana uriya mutoza kuko ntimutegerejemo kuzatwara ntiri bugendere ku kuba zatwara ibikombe bya championa kuko babihaye na mugabo harya ni mugabo ndi Alex bati yigumana uyu mwaka cyibyimbe yagitwara nimwirukane rero ishaka undi rebe ko yazayigeza mu matsinda y'umwaka utaha kandi kugira ngo uwo mutoza bane nayo ni ikipe ayimenye amenye ese ikipe mfite ni iyihe kugira ngo ayo matsinda bansa ba APR ihori rwara ishaka kuzajyamo iyi kipe imeze ite nzarukirita nte ubutaha kugira ngo nje mu matsinda niba koko APR ibishaka nzabigena nte kuko nibirangira gutya ashobora kutoza agatwara championa kuko championa yacu turabizi ko nyine iyitwara hanyuma bakazakenera kuzana undi bashaka ko ngo ayigeze mu matsinda nabo gatangira zero nabo gatangira zero bikamugora kuko birukanye aho hajya yitwagande Ben Musa yatwaye igikombe cya champion nabo yinwigirizaga avuga ati njyewe ubundi banyirukana bate kandi ntwaye igikombe cya champion kandi nabo ubona adashobotse yaje bamwirukanye bazana abakinyashwana nabo urumva nibatazana undi rero kandi bakagumana uyu nguyu bakanamushakira igikombe cya champion bakazazana undi ngo ayijyane mu matsinda mu buryo bw'igitaraganya se bagishaka gute ubundi none izatsinda icyo ni kimwe nibamwirukane bazana undi nibatamwirukana rero bakamushakira igikombe cya champion nkuko bagishakira abandi niko bizongera bikamera uzaza urumva uzaza